twongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo. Imana ibahereza umugisha. Ni wa mwanya wo kubataramira twabateguriye. Twateguye ko tuzajya tubaririmbira tubaganiriza ku ijambo ry'Imana bitewe muri ibi bihe bikomeye ko dukeneye imbaraga, izindi mbaraga zitandukanye nizo dusanganwe. Rero twagaruye babakozi b'Imana kugira ngo tubane kuri uyu munsi wa gatanu, kuri iki gitaramo cy'umunsi wa gatanu. Imana ihabwa icyubahiro. Muri make musanzwe mubazi ariko bakongera bakatwibwira izina ry'Imana rishobora guhabwa icyubahiro. Karibu bakozi b'Imana. Shimwa himbazwa amamara ni wowe gusa ukwiye. Murakoze, ni Donata nk'ibisanzwe. Imana iduhane umugisha. Amen. Shima Imana mutima wanjye we, shima Imana wakubatuye, shima Imana uwe rudahemuka. Murakoze cyane. Amazina yanjye ni Mico nk'ibisanzwe. Murakoze cyane. Tuhereza umugisha y'abakozi b'Imana, tubahaye ikaze. Reka dufatanye gusenga Imana kugira ngo izina ry'Imana rishobore guhabwa icyubahiro. Urakoze mwami Yesu, uyu mwanya turawukuragije. Tugiye kwinjira muri uyu mwanya nyakubaha Imana no gutambutsa izi message imbere y'ubwoko bungana butya muri uru Rwanda no hanze y'u Rwanda, ku isi yose, ku bantu bose badukurikiranye. Reka aya magambo atubere inkomezi muri ibi bihe, azatubere impama n'urwego bitugezeho mu ijuru, mu izina rya Yesu. Amen. Imana ibahereze umugisha. Rero reka dufatanye kuririmba umuririmbyi wa 35 duha ikaze abakozi b'Imana. Namwe ubwanyu mwegerana kugira ngo tuze kumva message z'Imana bashize ku mutima. Imana ibahereze umugisha mu izina rya Yesu. Bakozi b'Imana, karibu no dufasha kuririmba uyu muririmbyi wa 35. Ni Yesu wangize kuba umuvandimwe we, Imana ishimwe cyane, kandi ibyo mfite byose niwe wabimaye. Imana ishimwe cyane, kandi rero yarambaye yangiye imbore, yapfiriye amaraso yo mu mutima we. Ndanezerewe cyane kuko yacunguye. Imana ishimwe cyane, kandi yarambaye yangiye imbore, yapfiriye amaraso yo mu mutima we. Ndanezerewe cyane kuko yacunguye. Imana ishimwe cyane, byiza yakoze mbifitemo umufasha. Imana ishimwe cyane, niwe umfasha mu bintu byose bikomeye. Imana ishimwe cyane, imibabaro yanjye yose ndikwayizi. Ahindura iyo mibabaro nganezerwe. Haleluya we. Imana ishimwe kuko yumva amasengesho. Imana ishimwe cyane, imibabaro yanjye yose ndikwayizi. Ahindura iyo mibabaro nganezerwe. Imana ishimwe kuko yumva amasengesho. Imana ishimwe cyane, kumana mu ijuru mfitiye umugabane. Imana ishimwe cyane, niwe umfasha mu bintu byose bikomeye. Imana ishimwe cyane, kandi yaramabariye yangiye imbore. Haleluya, yapfiriye amaraso yo mu mutima Imana ishimwe. we.
himbazwa amamara ni wowe gusa ukwiriye mana shimwa himbazwa amamara ni wowe gusa ukwiriye mana shimwa himbazwa amamara ni wowe gusa ukwiriye shimwa himbazwa amamara ni wowe gusa ukwiriye himbazwa amamara ni wowe gusa ukwiriye. Imana isezeranya yarangiza igasohoza aho umuntu yabonye nta nzira, iyo ibi zifite nyinshi kandi bikora ititaye ko gutendebuka kw'imitima yacu. Imana isezeranya yarangiza igasohoza aho umuntu yabonye nta nzira, iyo ibi zifite nyinshi kandi bikora ititaye ko gutendebuka kw'imitima yacu. Mana shimwa himbazwa amamara ni wowe gusa ukwiriye. Mana shimwa himbazwa amamara ni wowe gusa ukwiriye. Mana shimwa himbazwa amamara ni wowe gusa ukwiriye. shimwa himbazwa amamara ni wowe gusa ukwiriye. ni wowe gusa ni wowe gusa ni wowe gusa ukwiriye. shimwa himbazwa amamara shimwa himbazwa amamara ni wowe gusa ukwiriye. Haleluya. Haleluya. Mungu ni yule jana jana hata leo milele habadiliki. Yeye ni yule, Mungu ni yule Mungu ni yule jana hata leo milele habadiliki. Yeye ni yule Mungu ni yule jana hata leo milele habadiliki. Yeye ni yule neno lake. Sema nawe hata kawie, ni kweli hatatimiza jambo, sisi twabadiliki. Yeye ni yule jana hata leo, ni kweli ni yule. Amini neno lake na leo, sema nawe hata kawie, ni kweli hatatimiza si jambo, sisi twabadiliki. Yeye ni yule